hoteli yanyu mujya muyageramo murayazi muyageramo muyasangamo iki muyasangamo iki nimureke tuvugishe ukuri imikorere yanyu yo muri ayo mahoteli services zirimo ni mwe mwenyine abanyarwanda mushobora kubyemera mukabana nabyo nta wundi muntu wabyemera ni mwe gusa ubwo nabyo ni ikibazo gikomeye ni ikibazo ubwo ndabivuga ni ikibazo gikomeye kandi mwanze guhindura tubivuze nabyo imyaka myinshi serivisi zo mu mahoteli yanyu ni mwebwe abanyarwanda gusa n'amaresitora ni mwe gusa mushobora kubyemera mukabana nabyo bigasa nkaho nta kibazo gihari bagiye kubamenya rero bazaza ari benshi bagiye kubamenya hari ubwo njya muri ayo mahoteli ejo bundi hari aho natwaye umushyitsi umuyobozi w'igihugu wari wagendeye hano ariko ngira ibyago rero kuko ndabibona bikanyica nkapfa nyine ariko mwe nigeze kubaha urugero kera twagize inama ya national dialogue turi mu nteko baraza ubwo batumiye abantu benshi nk'uku hanyuma barangije batuzanira rero lunch dufate ifunguro haje za ambulance zitunda abantu zibatwara bari hano murabyibuka hari abari bahari murabyibuka biriya se ubisobanura ute erega nijye wagombye kuzamura ijwi nkabaza naho abandi ariko ubanza harimo n'abayobozi icyo gihe batwaye erega sinzi niba mubyibuka ntabwo mubyibuka hari abayobozi b'inzego nkuru batwaye mu bitaro bazize ibyo bamaze kugaburirwa ariko kuri abo ngabo nk'abayobozi nkamwe byababayeho rwose amuhape ariko iyo ari mwe byanabagaho gusa ntibibe ku bandi bantu kuko ubwo rega bo baraho bari biteguye kwishyura gusa cyangwa bari banishyuye ariko bwacya mukajya aho ngaho babazaniye ibyo byabishe mugasubirayo ukongera ukarya wavayo ukongera ugasubira mu bitaro wishyuye no complaint nothing ntawuvuga ni ibintu kuri mwe bisanzwe cyangwa ukinjira ahantu bikamara isaha yose umuntu akaza akubaza urashaka iki ukamubwira akagenda yamara isaha akagaruka harya washakaga iki wavuze ko ushaka iki akabaza undi hanyuma wowe harya wari wambwiye ngo iki ubwo umaze isaha wicaye aho ngaho ukamusubiza nuko
ukongera ukahamara indi saha bakaza bakakuzanira rero noneho ibintu ubusa ariko bubi, akakuzanira ku isahani bakakuzanira ubusa ariko nabyo erega ibi mbabwira ndabibabwira kuko hari inama twigeze kugira hano nayo yazanye abantu benshi muri aba ba minisitiri bari bari aho bari baherekeje bagenzi babo na za delegationiz zirimo aba perezida babagejeje ku airport bataha, delegationiz nk'ebyiri eshatu zitandukanye zigenda zibwira abari babaherekeje ariko ngo u Rwanda twarukunze kweri, uzi ko nta gihugu turabona kimeze nk'u Rwanda, ngo ariko ntibikagere ku gufungura. Babibwiye aba minisitiri bamwe bari aha, ntibikagere ku gufungura bibi bike ariko ukishyura umurundo w'amafaranga. Nababwira ibyavuzwe n'abari baje mu gihugu hano, abo ba minisitiri barabizi, ariko hari aho mwari mwumva bashoje intambara bagira ngo bikemuke. Ni hehe mwari mwumve rimwe na rimwe n'aba bashinzwe ibya tourism aba ba RDB n'abandi, keretse iyo nabahamagaye nabyumvise nk'ibyo nkarwana nabo, ariko bakagira batya uwo munsi cyangwa ukurikiye hanyuma ariko icyumweru gikurikira uruviri rugashiramo, gasi gashiramo, ukazongera nimumbwire ikibazo dufite ni iki aho ngaho. Claire ushinzwe RDB n'abandi bari hano, give me a hint of what this problem is idashobora kurangira. Na meya w'umujyi ari hano, nawe umbwire ibintu biri aha mwicara mukaba comfortable, u Rwanda erega ntabwo rukiri u Rwanda rwonyine, ni u Rwanda rufitanye isano n'ibindi bihugu byinshi, naho standard zabo mwebwe izanyu muzizamura ryari Claire? Nyakubahwa Chairman, ibyo ngira ngo ikibazo cya service delivery, kwanza ibyo mvuga nibyo cyangwa si byo? Nibyo cyane Nyakubahwa. Wari warabyumvise ntubyumva? Turabyumva, turanabireba, turabiganira, ariko ntabwo bikemuka burundu ngo tuvuge ko byarakemutse burundu. Ikibazo ni iki? Nyakubahwa Perezida, ikibazo ni uko mwabivuze ntabwo tugira consistency yo gukemura ikibazo, kugira ngo twumve ko gukemura ikibazo ntabwo ari igihe gito cyangwa igihe twabiganiriye. Gukemura ikibazo bigomba kuba umuco cyangwa culture yacu buri gihe, kandi ntabwo ari amahoteli gusa cyangwa twese nk'abanyarwanda abantu bajya mu mahoteli abakiriya tukanga serivisi mbi, bakumva ko ntabwo bashobora kwishyurwa hari serivisi mbi, ariko ntitwemere kwishyura amafaranga. Ndetse n'abantu ba nyira za hotel, owners of hotels, nabo bakabona ko niba uri owner hotel, ufite hotel, ugomba kwanga serivisi mbi, ukasaba mukorana nabo ko batanga serivisi nziza. N'abanyarwanda bakora akazi kumva ko akazi ni ikintu gifite akamaro ku buzima bwawe. Niba udakora serivisi nziza ntabwo uzishyurwa, ntabwo muzabona abakiriya benshi n'amafaranga menshi muzabona, bikagira ingaruka ku buzima bwawe cyangwa n'ubushobozi bwawe cyangwa n'amafaranga. N'igihugu bikagera noneho kwangiza izina ry'igihugu. Nibyo Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abantu bakagenda bakavuga ko u Rwanda byose ni byiza keretse serivisi. Bisaba rero Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ko twese
yaba abakozi bo muri leta, abakiriya bajya mu mahoteli, abakozi bo mu mahoteli, owners z'abahoteli, twese duhagarare dushamo imbaraga nyinshi cyane twange serivisi mbi. Okay, Claire, you are right, ibyo uvuga nibyo, ariko ko tubivuze kenshi ntihagire igihinduka twagira dute kundi, kuko ibyo byose uvuze nibyo kandi biranavugwa buri munsi, ariko kuki nta gihinduka? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ni consistency. Tuvuga ibintu ntabwo tubikurikira buri munsi. No, consistent, actually you are consistent. Kuko you have consistently very bad service. Yes. Niyo consistency mufite gusa. Yes. Mufite umuco mubi uri consistent. So tugire dute, mwebwe bandi muri hano tugire dute? Ariko icyakorwa kuko ibyo byose biriho, ariko namwe nta consistency mufite, ababishinzwe ku buryo bw'umwihariko ngo n'abandi babunganire yo kubikurikirana. Mbese wasanga mu by'ukuri umuntu atabujuje ibyangombwa, kubera ko mugomba gushyiraho uburyo bubikurikirana, bimenya ngo umuntu hari isuku, hari iki, byose. Ejo umuntu yakomeza mukamubwira funga, mujya mubikora se? Hari ubwo mwari mwabikora atari uko mbabwiye? So consistency uvuga wowe kuki utayifite? Meaning ndakuvuga wowe nk'umuyobozi, ariko n'abandi bose ntawe ufite consistency y'ibyo. Ariko kuki mutayigira iyo consistency, kuki itabaho? Nyakubahwa, tugomba gushyiramo imbaraga kurusha, tukarakara bihagije kugira ngo tubikemure. Kurakara byiza, ariko kurakara nabi byica nyirabyo. Naho kurakara neza bivuze ngo ntiwemeye iki kintu kandi ugiye kugira icyo ugikoraho. Ibyo nakubwiraga, njye nagusuye kabiri gatatu nkwereka ibintu udakora neza. Kurakara kuzima nuko mbivanamo kukubwira ngo funga. Nubwo ngo funga kugeza igihe uzakorera ibintu bifite urwego biriho ruzima. Naho mwe ushobora kujyayo ukarakara, kereya bakarakara, karira, katongana, ariko uwakoze ibyo yakoze ukamusiga aho ngaho ukigendera. Erega agahinda niwe kica, undi barakomeza agaha abaje bamenyereye kwakira ibyo babahaye byose. Meya, mwebwe wowe urakara ryari? Murakoze Nyakubahwa Chairman. Ibyo muvuze nibyo koko natwe turabibona, ndetse n'ahagaragara intege nke turi gukosora ubu nuko natwe iyo tugiye muri ubwo bugenzuzi nk'uko mubivuze, hari standards zigomba kugenderwaho, ariko ukabona turazibona nk'aho biri nomo nk'ibisanzwe rwose, ntacyo biba. Yes sir. Ni amakosa twarabibonye kandi turi kubikosora, harimo no guhana n'ibyo. Kuko Gotese wahanye bangahe muri cyumweru gishize? Wahanye bangahe? Your Excellency, nicyo cyemezo dufata wasangaga harimo intege nke, hakabaho gutinda gufata nk'ibyo byemezo bihana binakosora. Ni ikibazo, mufite ikibazo kigiye kuba icy'inkomoko. Nk'Abanyarwanda tugiye kuba abantu gusa bibera mu bintu bibi, ariko ukabana nabyo. Ubu niko tugiye kumera cyangwa niko turi?
mwakwemera niko ni muri nk'abanyarwanda nka RPF ubu niko muri abantu babana n'ibintu bibi mugaceceka erega abantu bakajya ahantu bakabaha ibyo bibi bakavayo bijujuta mu gitondo bagasubirayo no something must be done hari bigomba gukorwa byanze bikunze reka byo tube tubicumbikishije nanone tubona umwanya w'ibindi byinshi ariko hari mukwiye kujya mudatwara umwanya munini wo kumva ibintu uko bikwiye kuba biri kuko muranabiziga nta kintu gishya mbabwira cy'umuco cy'imikorere byose murabizi ariko ni mwe mukwiriye kwisuzuma mukireba ibindi rero hari ibindi by'imico mibi imico mibi irava mu maresitora ikajya mu mago ikajya mu bintu imico mibi tuyishakaho iki kandi tukabivuga ku mugaragaro ariko yagera mu bikorwa tukora ibintu bibi ukagira ngo na RPF niba ariko se ko hari imiryango nk'iyi imaze imyaka myinshi kurusha RPF twebwe tumaze imyaka ingahe RPF imaze imyaka ingahe SG 35 hari abasore bari hano n'inkumi ba 35 ubwo uba ukiri muto ubundi hari imiryango rero yo ifite za 60 imyaka 60 80 90 100 njye rero harwo najyaga nkeka nkavuga ngo ariko RPF imaze igihe kinini irashaka change irashaka kwivugurura ikajyana n'igihe abantu ngira ngo byageze aho abantu barakwama ariko nakwibuka ko dufite imyaka 35 gusa navuga ariko se abandi bafite za 60 80 ko bakora ibintu twebwe ba 35 gusa tugasa nkaho tumaze imyaka